izo dushaka ngo bize bimerwa nawe. Niyo mpamvu buri umwe wese abyuka mu cyumba cye, abandi bakaja muri salo, abandi bakicara mu byumba, abandi bakaba bari ahari bose. Nuko twamenye ibanga rikomeye, kuko icyo dushaka cyose kigomba kumerwa nawe. Umwe wese akavugira ahari. Baba wa mbinguni, Yesu Kristo mwana w'Imana, turahanga kugira ngo imitwaro yacu tubere igisubizo. Ntituzohwema kubikubwira, nubwo twobivuga ntidutahane igisubizo, ariko turizeye. Umuririmbyi yaravuze ngo ubu naho nohishwa kuntabara Mana, aravuga ngo nizeye kuzanjana ukankiza. Nubwo nohishwa ko uhaye utabara, nubwo umutima utenemeza neza kudutabara, nubwo tutobona n'ibicu, nubwo tutobona n'ikize, nubwo nta n'inkuru twokumva yuko dutabara, ariko imitima yacu irahamye neza, twizeye ko haleluya, izeye kuzatujana ukadushitsa. Aravuga ngo ndi ukuboko kwanyu mwendereshe ngugeza heza kuwiteka. Ntitwogira aho tugera tutagufite, nta gihugu twohabwa tutagihawe nawe, nta mahoro twobona arambye atavuye muri wewe, nta byishimo twogira bihamye tutahawe nawe, nta munezero twobona ushikamye muri tutawukuye kuri wewe, nta cyo kururusa imitima kitavuye kuri wewe, nta humure twobona kitavuye kuri wewe Yesu Kristo. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo uze utunihira iminiho itavugwa, nubwo tutobona aho uhaye uje kuyiniha, nubwo tutobona aho uza uje kutuvugira, ariko umwanditsi yaravuze ngo ni wowe uze utunihira iminiho itavugwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndagushimiye Yesu, iki gitondo kiba igitondo kidasanzwe ku buzima bwacu. Dusabye amahoro, dusabye amahoro, dusabye amahoro, turacyari kuri rya rindi ry'amahoro. Mana, dusabye amahoro. Inzira z'amahoro ni wowe uzizi. Hari umuririmbyi wavuze ngo inzira, haleluya, inzira zawe ngo ni ibihumbi, ngo uzinyuramo kudutabara. Inzira zawe ni ibihumbi, uzinyuramo kudutabara. Uzutabarisha amazi agakiza, watabarisha imvura igakiza, watabarisha inzuzi bigakunda, uzutabarisha inyenyeri bigakunda. Hari abo watabarishije n'imiyaga birakunda. Uzutabarisha icyo ushaka. Wa munyembaraga we, wa munyembaraga we, wa munyembaraga we, wa munyembaraga we, ufite n'ubuhanga burenze uko twebwe twabivuga. Data, turasaba amahoro. Imitima yacu ifite icyifuzo cy'amahoro, turakigendana, turakiryamana, turagitekereza, tudahaye tuvuga. Igihe turi aho twashobora kubivuga tukabivuga, igihe turi aho tutabasha kubivuga imitima yacu ikabitekereza. Izo ni ibyifuzo uzi. Mwami Yesu, tanga amahoro mu gihugu cyacu. Turindanye amataho, uburetwa turimo urabuzi. Dufite uburenganzira bwo gukora icyo dushaka kubera ko tutari iwacu. Hari n'abandi batekereza kudandaza ibyo budandaza bagafungirwa amabiro. Abantu batangira kwikorera n'amaboko yabo ngo bakorere ingo zabo bagafungirwa. Abandi bari mu gufungwa bahaye bazira gushakira ingo zabo. Mwami Yesu, turasa n'abadafite iyo bari, turasa n'abadafite iyo berekera. Turasaba amahoro, duha amahoro. Uhereye muri iki gihugu turimo, ibikirimo urabizi. Turimo kuryama ngo tibuca, inyoni hatambuka ngo tugezweho. Nta n'icyo twikeka, nta kibi dufite, tutabizi ibintu bibi, ariko mutakumva ko tumaze kuba umurima w'abandi, wa nyiri igihugu. Abantu baridandaza utwo batoye bakadutorera ba nyiri igihugu. Ngo mu zose n'ibibazo z'uko tudafite igihugu. Mana, dufite igihugu, tanga amahoro, tanga amahoro wa Mana we, tanga amahoro. Tuve muri ubu bubata, n'ubu buretwa bw'umuntu gukoresha amaboko yiwe agakorera abanyirigihugu.
akabitwagwa atabitanganye umutima ukunze, akabyakwa ntacyo azira, nta kosa. Abana bacu ko barafungwa ntacyo bazira, ko barazira kwikorera imirimo y'amaboko yabo itunga ingo zabo. Ubwo bwose ni ubuhuzi Mana, ni ubuhuzi, ni ubuhuzi Mana, ni ubuhuzi. Dufasha wa Mana we, utugirire neza, turemere igihugu, uturemere igihugu, uturemere igihugu. Turarambiwe no gukorera ba nyir'igihugu. Nibasonza nitwe murima, iminsi mikuru niba nitwe mirima, nibagira gute baza gushaka. Mana, tugirire neza, uduha amahoro, uduha amahoro. Twaremeye ko twakoze ikosa, ariko kandi ndabizi ko uri umunyembabazi. Uduha amahoro kugira ngo abantu batahe bagira uburenganzira bwo gukorera ingo zabo, bagira icyo bakoze, bagira icyo bogezeho, kubera kuko ni wowe mubyeyi. Amahoro dusaba nta mwana w'umuntu wayaduha, ahandi hantu twayakura ni muri wowe. Turabizi ko hari igihe kimwe tuzazukana amashimwe, tukagoroberezanya amashimwe, twibuka imirimo y'amaboko yawe. Udukuyeho kwinganya amataho, udukuyeho. Haleluya. Kristo, turagushimiye kuko ubizi kandi ubyitegeye. Ibihe byose ducamo urabiruzi kandi ufite icyo bidukoreraho. Ni wowe mubyeyi mwiza udufasha, ni wowe mubyeyi mwiza ugira icyo ukora. Izina ryawe rigahabwa icubahiro. Dusurira abarwayi bari hirya no hino, abo tuzi n'abo tutazi, abaryamye mu mavuriro n'abaryamye mu mago yabo. Hari n'abandi bazigendana bagenda imibiri iremerewe. Uri umudogiteri mukuru ufite icyo gukora bagahinduka bazima. Kristo, uba umuvuzi mwiza ku barwayi. Ubundi kandi muri iki gitondo nanone dusengeye n'imfungwa aho ziri Mana. Hari abafuzwe bavuye mu gihugu cyacu, hari n'abandi bafuzwe bavuye muri iki gihugu turimo cy'abandi. Nta kindi kintu bazize imirimo yabo bakoraga iteza imiryango yabo imbere. Ariko kandi uri umubyeyi mwiza. Dusurira imfungwa, twebwe ntitwozisura, ntaho twoca, twonazisura ntitwozikuramo. Ariko turabizi ko dufite umugabo ukomeye uza udufungurira bigakunda. Hari abo wafunguye, ni ikimenyetso gikomeye gikuru, kuko nabo ntacyo bakoze kandi icyo bazize abarimo nicyo bazize, ariko wabakuyemo. N'abandi turasaba ko wabadufungurira. Bwa buhinga bwawe na za mbaraga zawe, bwa bushobozi bwawe, kwa kugira neza kwawe, za mbaraga uza ukoresha, kwa kundi uza ubigira. Niba usa umuririmbyi wavuze neza, aravuga ngo sinzi uko uza ubigenza. Ni ukuri ntituzi uko uza ubigenza, ntituzi n'uko uza ubikora, ariko icyo tuzi duhamya n'aba bose bateranye n'abandi. Icyo duhamya n'imitima yacu tutabishidikanya, nuko iyo uvuze biza biba. Twabonye aho uvuga biraba, twabonye aho utanga itegeko rirakomera, twabonye aho ukora imirimo abantu batekereza ko bitokunda birakunda. Ntituzi uko uza ubigenza, ntituzi n'inzira ducamo, ntituzi n'uko uza ubikora, ariko icyo tuzi neza ni uko iyo utegetse biza bitungana. Uri Imana izitunganya. Tuzi uburyo bw'isi, tuzi uburyo bwa Satani, ariko uri Imana izivuga bigatungana. Wowe uvuga rimwe ku mfungwa bigatungana, tugakoramya tukaguhimbaza. Ndagushimiye. Iki gitondo nanone dusengeye itorero ryawe tutaryibagiwe Mana. Satani yateje intambara mu isi, aragiza asijiza no mu matorero. Abantu bararyana, baramarana, ntacyo bazira. Ariko Mana, duha amahoro mu itorero. Tanga ubuzima bwo muri Kristo Yesu mu matorero. Hembura imitima y'abantu, imitima yapfiriye mu makanisa, imitima yapfuye iterana, imitima ipfuye yumva ijambo ry'Imana mu gitondo na nimugoroba. Abantu bagize ijambo ry'Imana akamenyero, ibi bisanzwe. Abandi niryo bagize ikoni yo gukwitisha abandi, abandi niryo bagize ikoni yo kurwanisha, abandi bariyemeye. Ijambo ry'Imana ryahindutse iry'abanyabwenge bize. Ariko nibutse ijambo ryawe ryavuze ngo uwaza ukoresha abaswa kugira ngo ukoze isoni abanyabwenge. Mana nyir'ibihe, hembura umurimo wawe. Niko umwanditsi yavuze ngo hagati yo muri iyi myaka ngo uje wibuka kubabarira. Hembura itorero, uhembura itorero, uhembura itorero.
abantu boye kwibagirwa Imana nubwo batabanyikiye mu mahanga, nubwo twagiye mu bihe bibi, nubwo twagiye mu bihugu bifite izindi mana, ariko abantu bazoreke kwibagirwa Imana. Iyo twibutse abakurambere ba Daniyeli bakwimukanye bakagenda ari amatekwa, ariko bakakujana iyo bageraga ngo berekane Imana nyamana, ntibafata umuco w'igihugu, ntibasenga Imana za nyiri igihugu bari basanzemo. Ariko twebwe turimo kugera mu bihugu twatatandiyemo, tugasenga ibigirwamana, tugafata imico y'abanyamahanga. Imana nyiri ibihe, abantu bibagiwe Imana. Ijambo ryawe ryarabwiye kuko wamye kera ngo ni kuri n'ubu kandi ni kuzahora iteka ryose. Tuzi uhindurwa n'igiturage, tuzi uhindurwa n'ikizungu, nta bigezweho zo guhindura, nta biriho, nta bizaza, niko muri yavuze ngo dutange nawe. Ariko abantu bavuye ku Mana kubera ibihe, kubera ibigezweho, kubera imbyino ziteye, kubera imvugo ziteye, kubera ubwenge bw'isi Satani yashyize ku isi, kubera imirimo, imikorere y'isi Satani yamenye ku isi, kubera ibyo yishushanya mu isi, abantu bafata ibizima babishushanya n'isi. Abantu bari mu kwihisha mu materaniro, ariko imitima ihakana imbaraga zo guterana. Abantu bari mu kwirirwa basoma ijambo ry'Imana, ariko imitima igahakana icyo ijambo ry'Imana rivuga. Ninde wundi uhemburira iyo mitima? Ninde uhembura itorero? Haleluya, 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 haleluya. Muri ibyo aravuga ngo nubona ko byibagiwe uzanibutse, cyangwa ukatwibukiriza abana bacu b'abasore n'abakobwa. Haleluya. Mana nyiri ibihe, abiyita ngo ni abasenzi, ariko ibyo basenga n'ibyo bavuga bitemezanye n'imitima yabo, ibyo bavuga bidasa n'imirimo bakorera hanze. Abantu babaye bo gukorera kurebwa. Mwami Yesu we, Mwami Yesu, nubwo ibihe biduhanamiye, nubwo abantu bayobye, nubwo benshi bibagiwe, ariko turasaba umwuka wera w'Imana kongera kandi guhembura ubugingo bw'abantu. Kristo, hembura itorero ryawe muri iki gihe, uryubake ku rutare ruzima, ni wowe nyiraryo. Uryubake ku rutare ruzima, ni wowe nyiraryo. Wibutse abantu inzira ija mu bugingo, wibutse abantu imirimo tugomba gukora ikazotugeza mu ijuru, wibutse abantu Imana icyo ari cyo, wibutse abantu icyo Yesu yakoze, wibutse abantu ko tutari abo mu isi. Ijambo ryawe riravuga ngo twebweho ntitukiri ab'isi, ngo tugende uko isi ishaka, ngo tuvuge uko isi ishaka, ngo duse n'isi, tuvuge nk'isi. Duha abantu bagatahura iryo banga rikomeye. Haleluya. Ndagushimiye Mana, ndagushimiye kuri umukozi mwiza, ndagushimiye kuri inshuti yacu, ndagushimiye kuri ibyiringiro byacu. Udufata ukuboko utujana utugeza heza, titwogeraho tugera tutagufite, titwogeraho tugera tutagufite. Ntacyo twokwimarira tutari kumwe nawe, ariko turagusaba kuyobora itorero ryawe muri ibi bihe, nubwo ririmo byinshi, nubwo uburavyo bweze hanze bwadukiwemo n'abantu benshi, nubwo uburavyo bweze buhaye bwishoramo abakristo, abatubwirira ubutumwa, abadukirije, abatubwiriza ubutumwa tugakira. Mana we, dufashe ntitukaruhira ubusa muri ibyo bibazo by'imisozi twazamutse. Inzara zariye abantu bari mu matayu, ibindi bamanutse, imirimo abantu bagiye bakora ntigapfira abantu gusa. Abantu bamenye neza ko tutarabisi. Ndagushimiye kubana natwe. Aya materaniro y'uyu munsi ayoborwe n'umwuka wera w'Imana, abasenga, abaririmba ijambo ryawe tugiye ku Mana. Ijambo ryawe Mana, ijambo ryawe Mana ryahindutse ikoni abandi bari mu gukubitisha abandi. Ijambo ryawe Mana ryagize agaciro gake mu batakuzi, ariko reka ijambo ryawe riza rigwa mu butaka bwiza. Kera abantu bumvaga ijambo bakihana, kera abantu bumvaga ijambo rikabatsinda, kera abantu bumvaga ijambo bakagira ubwoba, kera abantu bumvaga ijambo bagahinda umushyitsi. Ariko abantu barimo kumva ijambo ryawe, kare sitasiyo gusa,
abantu barifashe mu mitwe bararyandika riba resitasiyo, ariko ndakora icyo ijambo ryawe ninde wo kongera kandi akagarura imbaraga z'ijambo mu mitima y'abantu. Baba we wongera ugarura uburemere bw'ijambo mu mitima y'abaryumva. Ijambo ryongere ritera abantu ubwoba, rituma abantu bihana, ikura abantu ku ngeso za kamere, ibayobore mu rugendo ruja mu ijuru, bamenye neza ko tuzoja mu ijuru kubera ko twihanye, tuzoja mu ijuru kubera ko twimenye, tuzoja mu ijuru kubera ko twaretse gukora ibidakwiye. Urakoze kubana natwe, urakoze kutugirira neza. Iki gitondo tuguhaye kaze gutaramanira imitima y'aba bose, abaririmba, abasenga, abasoma ijambo n'abaryumva. Ritugireho imbaraga, riduhindure ibyaremwe bisha. Ijambo ryongera tubwira ngo abari muri Kristo ngo ni ibyaremwe bisha. Duhora turi basha mu mvugo, mu mikorere, mu mitekerereze, ngo duhora turi basha kubera ko turi muri Kristo Yesu. Ariko abantu bakavuga ko bari muri Kristo Yesu, ariko ntitube basha mu mikorere yacu no mu mvugo zacu. Umwuka wera w'Imana unyuza wemeza abantu ukadutakira, ubu niwo dukeneye. Kristo ndagushima, turabana natwe, ukomeze kutugirira neza. Umwuka wera w'Imana akoze kudufasha, mu izina rya Yesu Kristo turisenze turimushimira. Mana data wa twese uri mu ijuru.